Ladies and gentlemen, amashyi menshi cyane, twakire Muhinde. Too many options. I'm finna pass on this body. I'm John Stockton. Ko mutangaye? Ni ubwa mbere mubonye umurasita mugufi. Bomboclaat. Ikintu namaze kubona, gutunga dread uri mugufi ntabwo byoroshye. Mu kanya nari ndi kwinjira, nyura ku bajama babiri barebare, bakimbona ngo: "Ngo Muhinde, gufunga izo rase." Ase walayi, kuva nazishyiraho ntabwo ndasubira mu isoko nambaye imyenda y'icyatsi. Nambaye imyenda y'icyatsi njya guhaha, mpagarara kuri etajeri ndi guhaha imbuto, umugore aba aranteruye, nirutse mu gafuka, ndikarakasa, ndikaraka, nkuva ngo: "Sorry," ngo nabonaga ari cya kigori gifite imisatsi. Cyangwa se ngo nsubire muri club nk'abandi bana. Nagiyeyo mbyinisha umukobwa muremure, turabyina, club yose irumirwa. Ngo ninde wazanye inanasi muri club? Muyoboke barambwiye ngo 2003 wari ufite dread. Nibyo, wa mugufi ntabwo biba byoroshye. Muyoboke niwe wambwiye ukuntu ngo yigeze kujya ku murenge agiye gushaka ibyangombwa, ngo gitifu amuturuka inyuma ngo: "Yewe we," ngo "mbega icyana cyiza cyabyibushye mwana we." Muyoboke ararakara, bagiye kumuterura ahita hindukirana umujinya mwinshi. Gitifu amubonye: "Mwumva muzehe," ngo "ibya pansiyo babariza hariya hepfo." Muyoboke, DJ Pius twaje guhura, namukubarije cya kibazo namubajije: "Se Pius, kubera iki watandukanye na Muyoboke kandi ari umumanager mwiza twese twemera?" Ngo nari ndambiwe kunama buri kanya mfata amabwiriza. Muyoboke nawe naramubajije: "Se kumanaginga Pius hari ikintu wabyungukiyemo?" We ngo byari byiza cyane, ngo uba ufite umuhanzi, ngo ufite n'iteganyagihe icyarimwe, ngo muba muhagaze gutya agahita akubwira: "Umuyoboke, ufata umutaka, mu minota 5 imvura irabikugezeho." Wambwiye ko nambaye neza mwa. Ni sawa, nawe nzakujyana muri Rwandema bakwambike. Ubu muri myenda y'abana irahari, y'abagabo n'ababyibushye. Ariko Umuyoboke ni umushuti wanjye, niwe muntu wa mbere wanjyanye muri club. Twagiyeyo baduhaye dress code yo kwambara imyenda y'imituku, turayambara, turabyina, turabyina, club bifashwe n'umuriro, harashya neza neza. Njye na Muyoboke turi ahantu tunyura, arambwira ati: "Muhinde, reka twihishe ku gikuta." Twihishe ku gikuta, ababonso baraturwanira ngo: "Muzane izo kizimyamwoto, muzane izo kizimyamwoto." Melissa, nakumvisha uvuga ndihangana. Melissa ejo bundi namuhaye gahunda ari mu gitondo ngo angereho saa 2, arabyanga. Ndamase kubera iki? Ngo nje saa 2 ngo abapolisi bamfata. Ngo bagufata se wakoze iki? Ngo amakamyo baba bayahagaritse. Nta mutwe wa buri kantu muri kubona. Yego. Ariko wavukiye he? Mu Ruhango. Wagize amahirwe. Iyo uvukira i Nyamirambo bari kukwitirira kwa Mutwe. Christella, byanjye nawe ngiye kubishyira hanze. Njye na Christella twaratandukanye. Yaranyanze ngakunda abahungu barebare. Asundi ibintu uko ari ibishakwa, wanyikundiye uburebure tukabushaka turi kumwe. Baruvuyanga abahungu barebare baba bakubeshya. Abahungu ntabwo bazi gukemura ibibazo. Abahungu bagufi nitwe abantu ba mbere bazi gukemura ibibazo. Uzi impamvu ari twe tuzi gukemura ibibazo? Ko twebwe iyo tugiye gukemura ibibazo tubihera mu mizi. Wakoze. Kabukinga bongera inyana ubwatsi, kabukinga bongera.